Naribi. Ndashaka kurya 10,000, ariko bivuge neza ko ukubise squata. Basigira phone, ndavuga ati ubwo nyine. Mbese urwakiriza telefone? Uvanye gukunda ntiwigeze umbisha, igihe tumaranye wanyeretse ubupfura by'urwoza buri. Nkuba, bimeze bite se? Vipi vipi mwana? Bimeze neza. Meze neza kabisa. Abakwegereye se, abafana banyu urababwira iki? Abafana banjye ndabasuhuza cyane. Shamani, nanjye ndabafana byata, ariko Wowe bimeze bite se? Mare, ntari ibiti imihanda ya Kigali ndabona nta. Wantembereye rero nawe, harya Abarundi niko babivuga. Yego, ndagutembereye. Okay, none se Nkuba, umeze bo? Meze bo kabisa. Mani, muri iyi minsi ndabona ibintu aba ari danger byataye. Gake gake mwana, biba ari danger. Mani, ariko jyewe wowe hari struggle ujya ubona ku bakobwa, mani, ku buryo umukobwa umuhamagara bajya kumukumva arakubwiye ngo simpari, ngo ndahari. Bibaho, bibaho. Njyewe nawe bijya bikubaho? Byambayeho nka kabiri mwana. Mani, uzi ko nko kuba waba ugiye nko kureba umukobwa, wenda mwana avuganye, ukamubwira ati nje kukureba, wagera nko ku muryango agahita wamuhamagara Ahubwo akajya yikuyeho. Njyewe yarambwiye ngo nywe inzoga araza yishyure. Muhamagaye nsanga telefoni yavuye, kandi ubwo inzoga amaze kuyinywa nta nubwo harimo zari ebyiri, uri kumva? Ubwo nasabwa kwishyura 3200, mfite 1000 gusa, basigira phone, ndavuga ati ubwo nyine. Mbese urwatiriza telefone kuri ayo mafaranga? None se nari kuyakura he? Nari mfite 1000, kandi urumva ni nkuko umukobwa naramuhamagaye ati se sister bite? Sister nagira ko mfite icyaka, si yari umuntu wanjye nyine, ko mfite icyaka, tiyo tibusheri tuzi ufite icyaka. Ati yera kumva, arambwira ati yose kuri botike se ntazihari? Ati zirahari. Ati ngaho ugenda ugafata dufate tubiri, ntaje utumwe ntaje ntwishyure. Akambere ndagakinagira, nkagejejemo hagati aka kabiri nibuka kumuhamagara nsanga phone yavuye. Phone yavuyeho. Guys, ubu ngubu turi muri tungura mukobwa. Tugiye gutungura umukobwa. Fo Nkuba. Ndamufite ariko. Ndashaka ko uyu muri iki gihe abazajya abakunzi bacu bazajya badukurikirana, tugiye kuzajya dutungura abakobwa buri munsi buri munsi, tubace kubeshya natwe tubabeshye. Nkuba, shakira umukobwa umuhamagare, niba umuzi tumutungure. Muhamagare? Muhamagare. Reka bankote. Hello. Oui. Yes, bite se mo bebe? Ni byiza. Haba harimo sound nyinshi. Ubwo ni muri iyo telefone yawe nyine? Yego. Atari kukabije kunyanga. Shaba mfite, ntabwo ari cyane nkawe. Eh? Ntabwo ari cyane nkawe. Yego. Ndabona ngaho kabisa. Sha, ntabwo nabikora pe. Ariko byaba byatewe neza. Biba byatewe n'iki? Eh. Sha, ubwo nyine nanjye sinzi pe. Umubano wacu ngo nawe ko mbona ari danger. Eh. Ubona se hari ribi? Mbona nta riba, ariko iribi rishobora kuba ririmo gake gake. Oya we, ntabwo byashoboka. Urazi ni impamvu nguhamagaye. Mpamagaye abakobwa batatu banga kunyitaba. Twari tugiye intego n'umutipe turi kumwe ko nimpamagara undi mukobwa ntanyitabe, telefone arayitwara. Uri kumva? Kubera uwo mutipe ninde? Ni umukobwa. Tuza warushinge niba barushinge niba. Ngo ninde? Wa muhungu mukunda gukinana, niba ari warusinye, ntabwo Ninde ukuri mbizi. iruhande? Ni iruhande rwanjye? Eh. Nta n'umwe. Nta n'umwe? Sha, wapi, ndi jyenyine. Ibyo uvuze ni ukuri. Urakanda akanyenyeri. Fata kinyama. Eh. Bite se byawe, umukobwa mwiza? Sha, ni byiza. Umeze neza? Sha, meze neza, ntaribi. Ngiye kukwibariza akabazo kandi nugasubiza neza, urakanda akanyenyeri k'inote y'10,000. Ushaka kuyarya? Okay, ningabasha ndayarya. Banza uvuga ati "Ndashaka kuyarya." Nyine shyiramo confidence, uvuga ati "Njye ndashaka kuyarya." Okay, ntaribi. Ndashaka kurya 10,000, ariko bivuge neza. Ko n'ubundi n'uyakindi barayarya. Ubwo waba ugiye kumpereza bya bibazo nabonye wabajije. Oya, noneho reka nkwibarize, nawe arakubaza nyuma. Eh. Ni ikihe kintu ufite cyawe gikoreshwa n'abandi kuruta uko wowe wagikoresha? Ari icyanjye kigakoreshwa n'abandi? Ni nkamusubiriremo, uri kumva? Eh. Ni ikihe kintu cyawe gikoreshwa n'abandi kuruta uko wowe wagikoresha? Sheme, ntacyo nzi. Amashyi kuri Shimwa. Eh. Amashyi ariho. Aho watsinzwe. Aho mbose. Aho ntigihite. Tuguhende. None ndetse nabikoze. Tuguhembe. Nyine murampemba nabikoze. Nyine vuga tuguhembe, vuga ngo yewe, yego cyangwa oya. Okay, ntaribi, ni mumene. Kandi Shimwa ma Eh. ukubise squata. Ariko mwana, muri bamwe. Okay, Shimwa ma. Eh. Ya mbere naho aragutsinze, reka nongeye nkuhera yoroshye, sibyo? Aha. Uri kumva? Mm. Uramutse ukundanye n'umusore, urumva, Eh. ukajya kumusura, Aha. akagusaba ko muryamana.